Icyumweru ni cyinshi, gusa kimuteyemo inda cyangwa akaba yagize ibindi bintu bibi. Ahubwo yego, mbabarira umfashe, nimba uwo muntu yaboneka nta kibazo pe, mbabarira ungeragereze. Ariko nimba utamwizeye ubyihorere, nakurindira icyo cyumweru. Yego, asante, mbabarira ugire ibyawe. Ni ukuri ni wo muti wa nyuma, ntabwo mfata nk'ibyo. Bite se? Amakuru ni meza. Ariko ndabona amaso ataraye. Nzihera. Nzihera. Ntabwo wigeze kuza mu rugo? Ngisoro ni ubwa mbere mbonye. Ndabona atari ubwa mbere mbonye. Ariko ubwo uzamuze. Uri kumbwira ko akomera? Esta! Rero nshaje kare. Ni aho ngaho. Amakuru se? Kuri hano si wowe? Umukecuru wawe. Sha umva ntange rero ndahangaha. Umugabo nyine umugabo wa Pamela nyine n'urwaye. Arwaye nyine ngo ibintu by'ubuhumekero, ngo hari ibintu by'amataye ngo bagiye ngo bacisha ngo mu madirishya, niba ari itabi, niba ari urumogi, niba ari ntabwo nzi muri make nyine ibintu bashyize aho ngaho. Urumva ku buryo rero yarembye bahita bamuzana hano mu bitaro nyine. None se itabi zo yigurira he no ngo itabi burya ngo rituma nyine umuntu adahumeka neza iyo urwaye izo asima nyine. Ewa, amasinya ngo ni n'ibiki ngo itabi, umuntu akanywa itabi gute kandi azi ko umuntu arwaye kandi bazira. Umva ni ibyo nyine ni iby'iwacu. Mbese cyagiye waraje mu gukora iki? Sha nyine hariya muri rugo nyine uriya mukobwa wo muhorana inshuti yanjye. Ni Pamela nyine? Pamela inshuti yanjye niyo mba naje kureba hariya. Muri aba best. Okay. None se hari ikibazo wabatse nkajya kukurebera nkareba umurwayi. Ubu ngubu kweri nagenda turi abavandimwe nasuje umukecuru wawe. Rero ngubu namanutse muganga yarambwiye ati reka nshake utuntu nyine aba afata akeneye kurya n'utwanywa, ukeneye icyo kintu ngiye kureba. Nimba nta kibazo rero ndumva twamureba gato. Ariko ni hejuru cyangwa ni hasi? Ni hano hejuru gatoya nyine ntabwo ari kure cyane. Okay. So rero reka ngende kumureba utwo tuntu rero ndetse tujyane. Ntakiri gutwaye. Nta kibazo. Hanyuma se nimero y'icyumba ni kangahe? Shobora witonze gato ku mitarama ndahita mwenda nta kibazo. Nyiriwe. Amakuru ni meza. Urabonye umukobwa twari duhagararanye hariya? Yego, nashaka kumenya umurwayi ngo arwariye hehe, arwariye muri kangahe? Nimero y'icyumba ni Yego. Ngenje mu kanya shift ya nimugoroba ariko nakubariza. Yimbariza. Tukamenya aho arwariye. Nta kindi kibazo? Oya nta kibazo. Ariza.